Umuziranenge Rusine, nkaba nifuriza abanyeshuri bagenzi banjye gukora Amazina nitwa cyane. Umubyeyi Nadesha, nkaba niga muri TTC Nyamata. Bakomeze bakore cyane, tuzabitsinda. Ikaze kuri ukomeje gutega amatwi kandi ukomeje gukurikira Hose TV. Dukomeza kukwibutsa ko hano ni kuri Hose TV, content ni biravugwa. Ushobora kubaza ngo rero ni iki biri kuvugwa muri kano kanya? Nta bindi rero, nta makuru agiye yerekeye uburezi, aho mu gihe bari mu bizamini bisoza amashuri yisumbuye umwaka wa 2024 25, kuri TTC Nyamata bamwe mu banyeshuri twaganiriye nabo baje kuba bagaragaza icyizere, bavuga ko biteguye neza kandi bizeye kuzitwara neza mu bizamini by'uyu mwaka, dore ko banavuga ko rero mu masomo amwe n'amwe bakoze mu masaha ya mu gitondo ndetse n'abagiye gukora mu masaha y'ikigoroba ari amasomo atagoranye cyane, ngo ndetse na sisiteme y'imibarize bakaba baje kuba bayishimira, muri make iborohereza gutsinda. Ni anakire rero, reka manze mbareke mwumve uko bo babyitangarije mu majwi yabo. Amazina nitwa Umubyeyi Nadesha, nkaba niga muri TTC Nyamata, Early Childhood and Lower Primary, nkaba ndi umukandida ugiye gukora senior 6, nkaba narakoze ibishoboka byose kandi nizeye ko ndi butsinde national exam, nkaba nanifurije abakandida bose gutsinda ndetse n'amahirwe masa. Amazina nitwa Ndarimana Gilbert, niga muri TTC Nyamata, kwigisha imibare na siyanse. Narize bihagije, nariteguye kandi nizeye ko ikigo cyacu cya TTC Nyamata hagomba kuvamo uwa mbere uyu mwaka 2025. Amazina yanjye ni Samu Ishimwe. Ikizamini tukiteguye neza cyane nk'abarimu, cyane cyane nk'abantu twitegura kuba abarimu, turiteguye cyane, amanota tuzazana amanota meza. Ikintu nabwira abandi banyeshuri, keep it up, bakomeze bakore cyane, tuzabitsinda. Amazina nitwa Umuziranenge Rusine, nkaba nifuriza abanyeshuri bagenzi banjye gukora cyane kandi bagaharanira kugera ku ntego zabo. Nitwa Angelique Imanizabaye, nanjye niteguye neza kandi nizera ko nzatsinda. Amazina yanjye ni Manishimwe Rachel, niga iyasiri, indimi n'ubuvanganzo, nkaba niteguye gukora neza ikizamini cya leta. Amazina yanjye ni Twiragiza Michel, niteguye neza bihagije kandi nizeye ko hamwe n'Imana tuzatsinda ikizami cya leta. Amazina yanjye nitwa Niyonshimira Claudine, nkaba niga mu wa gatandatu, niteguye gukora examen national neza, nkaba nshishikariza na bagenzi banjye bari mu wa gatandatu no mu wa gatatu kubyitegura neza, bakirinda ubwoba. Twiteguye neza cyane, ntabwo badufite, twahawe igihe kirekire cyo kwitegura. Nkaba nshishikariza abandi bagenzi banjye bose bagiye gukora ikizamini gukora nta bwoba.